wowe ukurikiye urubuga rw'ibyiringiro by'umugisha ndagusuhuje. Ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe. Uyu mwanya tugiye gusubira mu mateka y'itorero. Ubushize twaganiriye ku ndirimbo z'ubwoko bw'Imana. Twabonye uburyo itorero ry'Abadivantisti umunsi wa karindwi ryatangiye kujya rikoresha gahunda yo kuririmba cyangwa se indirimbo mu materaniro yaryo. Twabonye yuko igitabo cya mbere cy'indirimbo zo guhimbaza Imana cyanditswe n'uwitwaga James White, akaba yari yarakise indirimbo z'ubwoko bw'Imana bw'umwihariko. Izo ndirimbo z'ariko twabonye yuko nta manota zagiraga, zabaga zanditse gusa ari inyandiko nk'uko wavuga nk'igisigo. Bikaba bigoye rero ko uyu munsi wa none umuntu abasha kuziririmba, akaba ariyo mpamvu zimwe muri zo zidakoreshwa muri iki gihe cya none. Mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kureba ingingo ivuga ngo kuririmba kidivantiste. Bushize twabonye yuko hari indirimbo zidahuje na mahame shingiro itorero ry'Abadivantiste umunsi wa karindwi bizera zijya zikoreshwa n'amakorari cyangwa se n'abaririmbyi bamwe na bamwe. Ese ni gute umuntu yaririmba kidivantiste? Ese Abadivantiste ba mbere babonye yuko bakwiriye kujya baririmba bate? Umuri kumwe ni Eric Ruhangara. Mbere yuko twinjira mu cyigisho cyangwa se mu kiganiro cyacu, reka tubanze twifatanye dusenge. Uri Imana ikomeye Data wa twese uri mu ijuru, Imana izi byose, Imana ishobora byose kandi ibera hose icyarimwe, ishimwe n'ubutware n'ibyawe iteka ryose. Umwanya turaguhimbaje kandi turagushimye byimazeyo. Tugushimiye uburyo ukomeje kuyobora itorero ryawe n'uburyo waririnze mu myaka yatambutse. Turagushimira uburyo wayihaye gahunda nziza y'indirimbo kugira ngo zijye ziguhimbaza, kandi turakomeza gusabira itorero ryacu kugira ngo Umwami ukomeze kuyobora abaririmbyi n'abayobozi baryo kugira ngo rikomeze kugendera mu cyerekezo no muri gahunda wifuza warishakiraga kuva mbere hose ukirihanga. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Ndakumenyesha yuko turi kuganira ku mateka y'itorero hano ku rubuga rw'ibyiringiro by'umugisha. Tukaba turi kuganira ku ngingo ivuga ngo kuririmba kidivantiste. Isomo ryacu ry'uyu munsi dushingiraho riboneka muri Yesaya igice cya 35 umurongo wa 10. Yesaya 35 umurongo wa 10 Bibiliya iravuga ngo abacunguwe n'Uwiteka bazagaruka bagere i Siyoni baririmba, ibyishimo bihoraho bizaba kuri bo. Iki gice cya 35 cy'umuhanuzi Yesaya cyerekana ishusho itera ibyiringiro yahumekewemo y'ukuntu isi nshya izaba imeze, uturere tutagusha imvura n'ikidaturwa two ku isi muri iki gihe. Ubutayu ahantu hose hameze gutyo ntabwo hazaba hakiriho uko umurongo wa mbere uvuga. Umurongo wa mbere n'uwa kabiri w'iki gice utanga ishusho y'ubwiza bw'ubutaka buzongera kwera indabyo nyuma yo kubohorwa k'umuvumo w'icyaha. Ku murongo wa kane Yesaya ati mukomere, ibi byari uguha ubwoko bw'Imana icyizere ko Imana iri mu ruhande rwabo, bwari uburyo bwo gukomeza Abayuda ngo bazirikane yuko Imana iri mu ruhande rwabo. Naho uriya murongo wa 10 twasomye uyu munsi uvuga ko abacunguwe n'Uwiteka ngo bazagaruka bagere Siyoni baririmba, ni ukuvuga abo mu mahanga yose bakiriye agakiza ngo bazagaruka bagere Siyoni baririmba. Inzira igana i Siyoni ni inzira y'umunezero kuva kera. Muri Isiraheli kera iyo abagenzi babaga bari mu rugendo bagiye mu minsi mikuru i Yerusalemu, bagendaga bafite imitima yuzuye ibyishimo kandi ishima Imana. Bagendaga baririmba za zaburi zo guhimbaza zizwi nka zaburi z'amazamuka.
twavuga nka Zaburi 121 ndetse na Zaburi 122 ndetse kuzamuka kugeza kuri Zaburi 134 zitwaga iz'amazamuka, kuko baziririmbaga bazamuka imisozi Yerusalemu. Twibuke ko Yerusalemu yari yubatse mu mpinga y'imisozi. Aha rero niho hitwaga Isiyoni cyangwa se Isiyoni. Igihe Aburahamu yajyaga gutamba Isaka, nawe yazamutse iriya misozi iminsi itatu. Kandi ku musozi Moriya rero niho haje kubakwa ruriya rusengero rw'i Yerusalemu. Igihe rero babaga bategereje cyangwa se bareba ibyiza, ibihe byiza bazagirira muri uriya murwa wera, bateraniye hamwe basabana hagati yabo kandi basabana n'Imana, ntako bararirimbaga cyane, bagatera hejuru bakaririmba. Ibi rero byabaga ari ibihe nk'iby'abacunguwe n'Uwiteka wo mu mahanga yose bazagirira mu isi nshya. Nicyo byashushanyaga umunezero bagiraga, washushanyaga umunezero abana b'Imana bo mu mahanga yose tuzagirira mu isi nshya. Yesaya igice cya 35 rero ni indirimbo y'umunezero. Ubwami bw'Imana uzazana impinduka ku byaremwe ndetse buzane no gukira, gukira gukomeye, gukira indwara k'umubiri, ndetse nta bizitira abantu bizaba bikiriho. Agakiza n'umunezero ugakomokaho n'amahoro bizaba inkuru y'impamo mu isi nshya y'ubwami bw'Imana. Umusozo w'ubu buhanuzi gusohora kwabo kwa burundu kuzabaho ubwo Kristo azaba agarutse, ndetse kandi gusohora kwabo kukazabaho mu isi nshya ubwo tuzaba tugezeyo. Abacunguwe n'Uwiteka twese duteraniye hamwe duhora turirimba. Nshuti wo nkurikiye, ndagira ngo nkubwire yuko ibintu byinshi dukora muri iyi si bizarangira. Kubwiriza ubutumwa kuzarangira, kujya gusura abarwayi bizarangira, kubaka insengero bizarangira, ariko kuririmba byo bizahoraho iteka ryose. Tuzaririmba kugeza no mu isi nshya, naho tuzahora turirimba. Ni byiza rero guhora abantu bimenyereza kuririmba, kabone nubwo n'abafite ubumuga bwo kutavuga no kutumva, twese tuzaririmba. Ariko ntako bisa gukora umurimo n'ubundi uzakora no mu ijuru. Ni byiza cyane no kuvuga ko ari umurimo w'agaciro. Hanyuma se indirimbo z'abagenzi b'Abadivantiste zo zari zimeze zite? Nk'uko dushobora kubikeka, cya gitabo cy'indirimbo cya James White, indirimbo zo guhimbaza z'ubwoko bw'Imana bw'umwihariko, cyari gifite indirimbo nyinshi zivuga ku kugaruka kwa Kristo ndetse n'ijuru. Uko niko bimeze no ku ndirimbo z'amakorali menshi y'Abadivantiste, akenshi usanga avuga ko Yesu agiye kugaruka cyangwa se ko Yesu azagaruka. Ariko kubera ko benshi mu bari bagize itsinda ry'Abadivantiste bari basanzwe ari abakristo na mbere y'uko binjira muri iriya tsinda ry'abaruhukaga isabato, ntabwo James White yumvaga ko bikenewe ko ashyiramo indirimbo zivuga ku buntu no kuramya icyubahiro cy'Imana. Izi ngizi zari zisanzwe zizwi cyane, ntabwo yihutiye kuzishyiramo, kuko abakristo benshi iby'ubuntu n'agakiza basanzwe babyigisha, bari basanzwe babyigisha mu matorero yabo ya Giprotestanti aho bahoze. James White biragaragara ko yatoranyije indirimbo ze kugira ngo azibe icyuho cy'amahame amwe n'amwe yaburaga mu ndirimbo zari zisanzwe ziririmbwa n'abakristo. Zimwe muri zo zari zihariye, twavuga nk'iyari ifite umutwe uvuga ngo koza ibirenge. Shuti wo nkurikiye, sinzi ko n'uyu munsi wa none hari indirimbo ivuga gutyo. Sindumva korari iririmba indirimbo ivuga ibyo koza ibirenge. Ndibuka igihe kimwe mu ishuri nizeho, ari korari yigeze kuhaza uwo munsi hari habaye ibirori byo gutanga za diplome cyangwa se graduation. Nuko korari imwe yaho irazirimba indirimbo ivugamo na Madame White cyangwa se Elena White.
uko mu pastor wari waturutse muri conference generale vice president aravuga ati kuva nabera nubwa mbere kuva nabo mu Adventiste nubwa mbere numvise indirimbo ivuga Madam White cyangwa se ivuga Elena White ivuga nibyo yeretswe mu gihe rero iriya ndirimbo koza ibirenge itigeze ishyirwa mu gitabo cy'indirimbo zo guhimbaza z'abadventiste umunsi wa karindwi kiki gihe zimwe mu ndirimbo zatoranyijwe na James White zirimo urugero naguha n'indirimbo yitwa ngo ndi umugenzi I am a pilgrim. Iyi ndirimbo yahoze ari nimero ya 666 mu gitabo cyo mu mwaka w'1941. Ubu noneho mu gitabo gishya cy'indirimbo z'Abadventiste umunsi wa karindwi cy'Icyongereza ni nimero ya 444. Iyo ndirimbo iravuga ngo ndi umugenzi kandi ndi umusuhuke nshobora gutinda ariko ijoro rimwe ngo ndimo ndasoma ndimo ndavuga inyandiko yayo cyangwa se nk'uko igisigo cyanditse ntunyerereze kuko ndagiye aho amasoko ahora dudubiza iteka cyo ni igice cya mbere naho gusubiramo bakavuga ngo ndi umugenzi kandi ndi umusuhuke nshobora gutinda ariko ijoro rimwe igice cya kabiri cyayo kiravuga ngo iyo ngiyo ubwiza buhora burabagirana umutima wanjye wifuza uriyo hano muri iki gihugu cy'umwijima kitarumbuka ngitinzemo ngenda mfite ishavu kandi ndushye ndo mugenzi usubiramo kandi ndo musuke nshobora gutinda ariko ijoro rimwe hanyuma igice cya gatatu cyayo kiravuga ngo hariya mu murwa nerekejemo umucunguzi wanjye niwe mucyo wabo nta mubabaro ubayo cyangwa se gusuhuza umutima nta marira abayo cyangwa se gupfa hanyuma bakongera bagasubiramo ngo ndi umugenzi kandi ndi umusuhuke nshobora gutinda ariko ijoro rimwe shutiho nkurikiye muri aka kanya mbese koko ibi ni ukuri koko twebwe abadivantiste niko twibona nk'abagenzi n'abimukira muri iyi si bashobora gutinda ariko ijoro rimwe ni ukuvuga ngo twibona nk'abantu bashobora kurara muri iyi si ijoro rimwe gusa kuko benshi cyane muri twebwe iyi si yabaye iwacu benshi iratunyuze tuguwe neza hano ku isi kandi turayikunze cyane kuko n'ubundi turibwira ngo ndi umukire ndatunze kandi ndatunganiwe ntacyo nkennye ubu ni Yohana wabyanditse mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya gatatu umurongo wa 17 abibwiwe na Yesu ni ukuvuga ngo tumeze nk'itorero rya Odokia itorero rya Gikristo ryo muri iki gihe cyacu itorero riheruka iyo tugize gutya tukumva umuntu araduhamagaye akatubwira ikintu kibi cyabaye ku mwana wacu cyabaye ku muntu wacu cyabaye ku muvandimwe wacu akatubwira ikintu kibi cyabaye ku nshuti yacu iyo muganga atumenyesheje ko dufite indwara ikomeye iyo muganga atumenyesheje ko dufite kanseri ndetse igeze ku ntera ya nyuma iyo umwe mu bashakanye ageze atya agatungurana atateguje maze akamenyesha mugenzi we ko ashaka agatanya ndetse akaka agatanya cyangwa se akaka divorce niho duhita tumenya neza aho turi niho tumenya yuko turi mu isi y'imbura mumaro ko tutari iwacu ko hano ku isi atari iwacu hano ku isi turi abagenzi tuyirayemo mu by'ukuri igihe gitoya turi abashyitsi barara ijoro rimwe gusa nshuti wowe nkurikiye muri aka kanya
Nahanga hadusoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Dusaba Imana ngo idufashe. Idufashe uyu munsi je nawe kugira ngo dusuzume ibyo duha umwanya wacu w'ibanze n'uburyo tubaho ubuzima bwacu bwa buri munsi hano ku isi. Imana rero tubashishe kwigenzura mu izina rya Yesu. Amen. Wari kumwe na Eric Ruhangara naho ubutaha mu yindi ngingo y'amateka y'itorero. Imana ikurinde.